Alo? Alo? Yewe, turaje, urabizi ko uyu munsi ari umunsi wawe. Ni anniversaire yawe, none ga dusange wahatwitse. Turaje natwe tugufashe tuwatwike. Hahire rimwe hakongere kabisa. Se namwe namuza mutwika? Sa? Ko ari byo mushaka? Asanga nahakongeje nta kibazo. Ikiguruguru kabisa. Umunsi mukuru urakata gato turye. None ko wambwiye musange nyatwitse ahangize gutsintwitse. Imuhira we, imuhira we. Imuhira, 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 studio. Imuhira, imuhira ni heza, ni heza. Urashaka kuva amakuru meza, urashaka kureba ibiganiro byiza. Gana Imuhira Studio. Hano inzara, hano haba inzara. Izuba ryasaze gusa hano. Ariko nicuya. Yewe kinda amasha guhera ku nzara. Ku nzara, je ndagwa ni ku rurimi. Umuntu kera saa 6 umuntu barateka mpaka saa 8. Hano. Kino gihuye. Iki twajemo. Yewe nukuri kw'Imana inzara ntawamenya nuko hano urebe no mu gitondo pi kandi imishashi umuntu yabyutse yotsa kaniki imishashi uracavuga imishashi sinyokeje n'umutsima basi umuntu agire pi nawe uri kuri za mbuga no imbuga ndiho si ibintu nawe uziriho ayiwe kicumi ibyo biheruka wowe iwacu ayiwe hema ruguru mu Minembwe ayiwe mu gitondo twakaduza twotsa imitsima reka nuko n'amata yaraye yo reka twebwe ibyo ngibyo ntito ibyo hano kino gihugu ugize Imana ukabona icyayi cya mukaro nabwo ni Imana icyayi cya mukaro nabasazi ko ari wowe icyayi bazanywa icyayi watanze ngahe kuri izo mbuga zose habe n'ijana turatanga hoya epi kandi hose ni ngombwa yuko utanga ayi babinamu bakuru banje ibiki iwacu nukuri kw'Imana twahacuye no gukina tukagaruka ugasanga batetse ndetse nubwo wagiye wariye ugasubira minota 15 ugasubira kandi biba bihari uku byinshi umva none Tanzania nuko kw'Imana hano mani hano siko bimeze vraiment kino ni igihugu ibihugu twajemo ni atari Imana ayiwe Imana yatari inzara yadukubita ugize Imana ukabona akabenye ukabona ubonye soda na kacapati gatoya burira nuko bimeze hano mani hano ntabwo ari ruguru hano ni hatari biruzuye yewe biragoye ariko gani imbuga se twozirika gute ubwire imbuga siga zifasha siko abantu siga bakora ubukwe kubera imbuga bigacamo wawa we uwo soda nawe aba yaje kugira gutesa cyangwa ne mupangiye hano oya soda na kantu na agacupa kaba karimo ibintu bimeze nk'amazi ariko ni agacupa kamwe karkotori oya mane se uri umuturage ariko wava ruguru cyane mane gacupa ngo icupa ni icupa n'umubyeyi bikamufasha ndetse na anniversaire nabyo umuntu ari mu kwama kere yakabuga ukabona bakora anniversaire ariko ni ibintu bashiremo amazi bagashiramo sinzi tuntu bashiramo kugira ngo uhinduke soda umva bakayimwa nyine bana bakayimwa iyo uyinyweye rero burira vraiment burira utariye bane burira kugira ngo ubone ibiryo saa sita uno ni chance iyo ni chance wabandi abo man ariko ni umuturage chance tuwize Imana warize ariko wowe iyo nyarize France ndayize France chance ntucyo sobanure chance twariganye umukobwa mama reka mama ibyo bintu mama ntabwo ari byiza vraiment chance iyo uvuze chance ni amahirwe la chance la chance je uvuze ko chance nangura ngo nize umukobwa nyine gusa hano ni hatari Imana hano ugomba kureka ubutesi vraiment ubutesi bugashira ibintu byo guteka inzara kuragira ngo inzara se woyihanganira wowe inzara yawe kujya kugira gute mani ntago kunebe bashirwa kuguru hasi mani niko twamenyereye ariko kwa hano ni heza da hano ni heza icuya nyine gisaze yewe ni cuya ni sawa mani cuya ni sawa gituma uca reba ejo bundi ukuntu umeze ejo muzaba uri umusore mwiza vraiment ndi mubi none yewe oya wari mwiza ariko urabona ukuntu uri kwishima reka nyabona wowe kwanza. Ibyo bisapu bo wiyambitse n'ibi Iyi ibyo binani. Iyi bayita kepo. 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 Iyi nayo gikapu. Kepo. Hano abantu bavira ngo igikapu igikapu. Ni kepo iyi ngiyi. Urabona ko yanditseho hejuru. Remete remite. Uri kusoma neza? Remite. Iyi nayo bayita linette. Izo nzambona abasaza bazambara abasomyi za Bibiliya. Abasaza. Iyi ni aba star. Sha warahindutse wamubyimbagana umubiri wose urangana. Wapi man ni umugi. Ni umugi man. Andi bantu mwebwe sha. Sasa byiza. Gusa man nawe ugomba iyo ugize ahantu uri documenta. Uri documenta kabisa ku buryo ta document man je nta bintu z'amadokima. Dokima ngere gute dokima ziki. Kuri documenta ni kwisanisha nawe usanze man. Nuko bimeze gusa kandi warize sha. Si ukwiga man. Nico mbonye ndushije gusa n'ibindi zose. Uraho nyine nawe uregetse turacuritse ntaho kumenya. Nikuzwe nakuyoba. Nijye maretse kera bujya mbere. Wapi nijye vraiment. Warahindutse nukuri. Kandi karibu cyane. Maboko karibu cyane no. Stare nyegereye. Yego vraiment. None abandi bameze gute? Abandi baraho barakomeye kabisa baramahoro. Wa mukobwa teta wa tamukumbuye nukuri. Ariko yo hagati aho ga Sendoto yaraje. Sendoto hajya no wowe. Ayo mungu mwe twiganye hajya kuwigishigo. Urusatsi gutya. Bajya baje ku mashuri. Teta nyine urakunamize man. Ibani yarari yameze neza arangana hose araringaniye. Mana je nanga ibibyimbaganya we. Oya nta byimbaganya. Singuko kwa urebe ukuntu umeze nawe. Wapi man. Nukuri kwima mbere ukuntu wari umusore mwiza nyine. Hakunyine uratumbye kugira ngo sinzi. Oya izo soda no tunywa. Izo. Shamuzamunga amata wa. Kivuguto gasomera nyabo. Numwumba tuzi ko ari umwumba tanga tugira. Tanga tugira. Urazana amata ibintu by'amata hano man. Aha. Ako yewe washamwibuka. Urusatsi gutya yaraje amaze iminsi no. Kandi nafite anniversaire tariki ziye uca nzavuka nka none nakavuka ejo. Aho nguko kandi acari hano ganuke gasaze hano. Urwishimiye iki man? Jya koga. Hano hari ubushuhe hano abantu bagatatu ku munsi hano. Gatatu. Yego. Katwe twihagira rimwe mwiyenga. Cyari tugiye kwinjira gusa. Tukihagira. Birahaba imbeho wa. Birahaba imbeho sinka. Hano cyafu twari. Kwazi gute hano? Vuba umeze gute? Hano kindasha gusa kindatogota nukuri ku mubiri wose kinuva sinzi ukuntu umeze. Oye nukuri. Nukuri kose. Ahubwo rero nzosubira. He. Wacu. Teta rino man, nta makuru ufite. Ndamuramutsa nogenda gute. Teta rino no mukobwa sinokubwira vraiment. Tugomba kumutegurira akantu tukatwika. Hagomba gusha. Tugomba kuhatwika. Izo natwiganye. Izo mboga se ko turavanga uko nazivamwo zoshoboka. Zoshoboka. Seno twariganye kandi twakinanye ibintu byinshi zambushe za musarake. Tugomba kumubwira agatwika kahatwika hagashaga turira gakongera. Yamamanuka yimanukire. Yamamanuka ahakongeza. Bari nukuri. Nukuri kose. Reka sinkunda mu mushasha abakobwa bindi. Nukuri kose. Nika ndakwishimiye papa. Nukuri ndakwishimiye vraiment. Yego ndakwishimiye. Nanje cyane nyishimiye kuko ubona wari inshuti gakuva kera nuko mwashitse noga mukazamuhinduka. Ariko kindabona umeze neza nyine. Uruzuye. Cyo wangu yarashatswe. None ga ni wowe ga so tuganira. Nimba dukira kandi kabuga nijoro ga. Twoshiramo kabantu kabanga bamuzi. Oya ntitworeka. Umwana uvuye ruguru. Twiganye. Tugomba kumuremera. Tumuremere vraiment, tumuremere tubitegure. Tugomba kumuremera hagasha nanone hanahiye. Yarashatswe. Umwana wangana kujya. Yarashatswe n'ubwiza. Nobwiza kabisa kuzugizagira. Ubwiza yaragira amaguru ameze nkuko bitege gutya. Oya bya bindi ino ni mu gisagara barashe babihengamo. Agwa nampataro baza bambara kagorora none. Oya ino ni mu gisirimu cyane. Sanyine kare keza kwisura n'ukuri mushika. Nyamadorari. Kandi yara inyari mwiza n'ukuri. Ariko yewe iminsi mikenzo kubwiraga hari n'utundi dukuru nzo kubwira. Twe wonkonshoreraho. Aya nzugira amatsiko afite dukuru. Nikangiye kwatwika naje. Nakajya bakaza bajana nani mukobwa jana abacubahiro kajya karakowe nukuri kose mana kajya karakowe rwose twakuranye nukuri kw'Imana ariko teta ndakubwiye no n'umugeni teta umukobwa uhagaze neza ubyibushye ba aha abandi bana ubone gute jewe ni pi nta kintu ndacari ko nyiga ntago ndi wogo kuguma kwiga birangira. Ndacari ko nyiga ndacakurikiranya amashuri yanje nziganye nzaba amakuru yawe mbwira nta kwiga ayahese. Umuntu nimbe muzamukana wa yo teta kwemerera kuzamuka haje urota mushana reka shari kare ibyo byari kare. Wazavuga ngo abana bino nibo beza nyine mu bisagara. Teta umwe ni umukobwa utokomeza kuja gufata isuka. Uko ari kose nimba yaravyimbaganye nyine nkuko kwawo mukubona. Kenshi akabajya abana bagururutse amaso yiwe. Amaso inyara yagira gusa no kuva kera amaso y'inzigama y'inyana. Ujya mwana n'ukuri. Kuri. Ngahe yambwiye. Numvishe amakuru yawe. Ngahe ngahe yavuga. Ngo wa mugabo wo kwa Gitabo. Gukora mukoza kuvugisha. Yewe, numvishije bavuga ngo yaraje kubaza kwa papa. Naho je ntabyo barambwira. We turaje kuza nimugoroba tumurebe. Tumuramutse. Umurebe kwanza. Uramukutisha wowe. Uramvuga ngo wamusigari wabo. Oya, ni ukuri kose. Baba muri foyer cyangwa ni bari foyer bazavuga ngo bagiye mu mafoyer kwiga. Kandi umuhanga yaragira n'ubwenge kuva kera. Muri fuye twariganye. Gusa nyine yarandusha anari murusha ariko nje. Asiko watsindaga wowe. Intujo. None ndumi. Kandi jewe nikaho bantinye kubera ko nababwiye ngo nzokurikira amasomo. Barantinye. Uzominuza. Nzama minuza. Wajinga kweri. Washake nzojinge ariko mfite naranditse igitabo. Kivuga utese. Igitabo nico muri Bibiliya kuriye baramaze bacanditse bashaka. Uzandika igitabo, wendiki. Ayiwe. Nzandika igitabo cy'amashuri apana ca Bibiliya. Bibiliya gayo ifite abayanditse. Nikomeye nanje ganzandika nabayeho nakuriye baramaze barashaka. Nanje ganzandika icanje gitabo nyine cy'amashuri apana Bibiliya. Nta munsi nigeze mfata sufuri na rimwe. Imbere y'Imana mu ijuru. Uzogenda ubaze ba Eric twiganye. Uraba obanani. Obabyiringiro. Bose baranze. Gusa ariko ntubibwire teta wa. Yari umunyabwenge. Iwe yaraba muri B. Teta mba muri A. Teta muri B. Uva mu kuta ikaramu. Nyine abo bari bigana sinzi yakaza bo mbere ariko iyo baduhuza. Reka nje jewe. Reka. Yari umuhanga cyane. Uri umuhanga. Gusa nyine uko ingwara yamfashe. Amasomo nyine sinyayamara. Noneho wewe mugoroba dushaka kujya twagere tumugeraho. Kamanje gakureba nimba batetse. Urasura duhure twagere. Uragaragara haranje hano simpamenya. Wenda kugeraho. Ndakugeraho gusa ndakujana kwa teta. Sawa urakoze ugize neza nukuri. Kandi ntuza ejo hawe. Tugomba gufashanya muri byose kubera uri mu kugira gutya uwanyu adafite n'ikintu na kimwe ugasanga bamukoreye urubuga akoze ubukwe bwiza ejo ni wewe ejo ni jewe. Yewe nuko birakwiriye ariko umususu gamona agafaranga watora agafaranga ngura amakara watora agafaranga ngura ifu watora ngo isoni ukwamureka se tuzofunga abana cyangwa tufunga abandi bantu nyene uzozure bizishoboka izushoboye utangemo 5000 5000 tugomba kubyiga nimba ari imbuga 10 ugakorera zitatu cyangwa ugakorera zine ariko se tuvuge ukora imboga zose ukabivamo ko kandi uje nagatekereje sararenze nyine tugomba kwigora ndetse wowe uzogenda akabibwira mucungaje. Sokunda mchungaji kuriya umuntu uzureba kure utanga agatangazo mu kanisa. Arakuntu yo bicisha bakazavuga ati umuntu ufite imbuga 10 azatukora mu mbuga 5. Kandi uko nukuri. Siko wabona? Ni nyana ukuri. Iryo jambo niryo. Ijambo niryo. Nuko turi abayumbe twabona tukore mushikiriza yo yumva. Twavuga ati none kuntu twatekereje twebwe. Imbuga ntizozivamwe ari kugenda izozo avuga ati nk'umuntu nimba bashize mu mbuga 10 boroheze bampe 5 ahandi pareke inyana ukuri. Sawa reka tegeze turebe abahungu bari bavuze ngo baza kuturamutsa nimba baza. Naze twari tunamukumbuye. Karibu. Yego muraho neza. Muraho neza. Dore sendoto nukuri. Karibu sendoto. Karibu. Karibu. Murakomeye. Karibu. Kudamuzanya sendoto. Ndamutse neza. Muramutse neza. Muramutse neza. Ayiwe. Turagoye sendoto. Akasaha kumira. Ushize. Kutandamutsa sendoto. Karibu. Dore intebe sendoto. Dore intebe icara. Dore intebe. Mu kirambi niho heza. Ayiwe. Hano nta kirambi kihaba ayiwe. Nsinyamba nikiragwa hano. Icara hano. Icara hano. Kureke cyakira ngo mu kirambi niho hazahamera neza. Zino ntebe gantazi baruguru. Ariko nyine ugomba kwicara ku ntebe. Mu kiramba ni itapi. Iyi baza bayita itapi. Amakuru sendo. Nyababonye. Urakomeye. Turakomeye. Suwe. Urabyibushe data. Urabyibushe. Ututaganya kazamwa. Murakomeye ruguru. Nyasize ari amahoro bose. Abantu bacayinga bakeza. Ubu nyine sinzi no kuri byabaye ibibazo nyine n'ibigeragezo. Ariko nyine turashima Yesu. Urashima. Yewe we, namwe murakomeye. Tukicigana muri fuyo. Nyawo kuntu ukazasakuriza mwarimu. Jewe sakuza? Burya kera. Naramenye bwingereza mbakubita ikaramu gutya mukaba muvamo. Ubwenge si ubwo nyine nyavuze nyine wari ubugira ariko nyine wakazusakuza. Ni morale. Hari ukuntu ukazumera nk'akayayi ukuntu ukagira. Urasa ugusakuza yo ni morale. Mwabaye gute none? Tweke. None mwarahindutse. Twabaye beza. Nuko abakobwa mu Musagara bamese wa? Nuko kabisa. Ko ni minwe yawe. Twabaye gute? Mwarahindutse nyine reba ukuntu amapataro. Kuko ni minwe yawe. Zamutera inzara iminwa giyo. Asokura akaza kuma kubivuga ngo bamanutse bose ngo bazabaza ngo barahindanye. None nuko mwese nyambona. Ko namuhinduka. Ni umugi. Nuzi bahindura. Naje urampindura. Twaramanutse. Wewe utora umushasha. Uri kuntu wayizobe. Amahinga ngahe maze munyahinzo. Ariko tubohinduka. Tetaga nawe kuva kera gusakaza guma. Kugushomborose. Azanshomborose. Urebe kino kino gishati wamanukanye. Ntuzi ko waje mu mushasha. Yemwe ishati nayo yemwe. Ishati akibazo. Ishati ari kibazo. Oya nuko ntakibazo. Ahubwo ndakujana mu isoko. Twari kumwe na mukwigenya yiguze. Ishati nimbi. Uzi ni amadolari naguze jewe. Angahe? Twaguze dolari 45. Nukuri. Ishati nziza. Mu isoko yo kwinjirana. Nukuri kw'Imana. Ko ta matiki. Dore kino cira cyane. Ariko ndaje kukumesera. Ngo nicira. Iki nicira. Tujana hajya kuja gutwika ntayimeshe. Twika. Mufite ibisamana? None turatwika mukanya. Muzamuhinga. Sawe ntabyo dufite gahunda. Abayumbe se nuko kwana. Asa abayumbe tuvuze. Gahunda yanyu tugomba gutwika. Aho kuntu bahindutse. Tugomba gutwika uyu munsi tugatwika. Uriya niko tubanye uyu nguyu nuko iminwa nuko kuva n'akazi rimwe kugeza rimwe. Nabwiye ko turega yewe. Gusomerwa nyine ntakundi. Twarahumiwe. Bacama itambara nk'abandi. So kuri kera akaza goma kuvuga nyine ngo yapfushije ahagaze. None umukobwa udatoragura. Umukobwa utaja kuvoma. Umukobwa nukuvuga gusa ngo kuja ku ishuri mu gitondo. Ahamagaye mukozi ati byahiye. Umva ubuzima. Yewe. Byaha nukuri byoshe. Reba umweru. Nawe white nambaye white turayizi. White. Arayizi. Kandi nyadegaje. Se natarayizi. Urabona ko nadegaje n'ishati. Jezo nkamubwira sinzi. Ibyo urabizi. Nje mureke ibyo ngibyo. Naje kubara musamba kumbuye wa. Ndashaka kujana no muri salo bakogoshe bakuringanize neza bakugira barakwakira nti baragira Imana. Oya bihorere. Nababonye ukuntu bashatse gusa kumukunda. Oya twatumuyukumburiranye. Ariko nijo ufite abakorege. Tugiye gusohoka tukwakire neza. Mudusiga twenyine mu. Turasohokana nawe turasohokana. Kero turabara mu kishingo dusohoke. Tusohoke tuje kwakira. Turaje kukugurira akantu. None ko gusohoka? No kukwakira. Turaje kukwakira. Koza bakira umukirisitu. Uyu munsi anniversaire yawe. Anniversaire? Nibi. Anniversaire umunsi w'amavuko wavutse ryari? Ni uyu munsi. Ni uyu munsi. None habaye iki? Ni uyu munsi tukwifurije isabukuru nziza. Umunsi mukuru waje? Wo kuvuka? Yego. Kawe, saka kana? Sinakandi nari nkubwiye ati isaha irageze tugire tugende. Uyiboneye he none? Amasaha arageze dufite sita gahunda tushobora kujana. Teta. Nyababonye ga. Nishimye ko nyababonye. Nari mbakumbuye. Sha nanezerewe vraiment. Nari gukumbuye sana. Nuko ntakundi. Tugende. None ugiye utatubwiye amakuru y'iwacu ariko uzi ukuntu twari twakumbuye. Uzogaruka. Uzogaruke. Uduherande. Namwe muzoza gakundamutsa. Ndebere kundamutsa. Uduherande. Yareke ga nuko niko yahisemo. Watwaga n'uruzi ruzara umutaho rushaka. Nagwaye amaso niyo mpamvu. Ariko ndoncaga imigani yawe. Oya. Kaga tugende n'iwacu. Tugende. Muzoza garamukundamutsa. Tuzoza vraiment. Amusigariga neza. Sawa urakoze. I love you. I love you. Yemwe jewe. Mubwiye gute? I love you. Ko baransezera mu neza. I love you. Turagukunda. Turagukunda. Murakoze. Turagukunda. Twari tunagukumbuye. Telefone wa muturage ndebe ndoto twumve. Ariko azi no kwitaba. Ka telefone tumubwire ko tuzi uyu munsi dusange yahatwitse. Agomba kubatwika umunsi wa anniversaire. Ako yagato wari wayiteguye neza. Yagatira hari yaje deja. Ndayifite. Reka gusa mu telefone senda tumubwire ko tuje dusange yahatwikiye rimwe. Tugomba kumwemeza ko twahise mu gisagara mbere. Yego. Tumuremere kabisa iwacu vrema. Tumuremere. Gusa dasamara nabi sinzi ko aza yamaranga. Allo? Allo? Bite sendo? Yewe turaje urabizi ko uyu munsi ari umunsi wawe. Ni anniversaire yawe none ga dusange wahatwitse. Turaje natwe tugufashe tuwatwike. Hahire rimwe hakongere kabisa. Se namwe namuza mutwika. Turaje. Sa? Ko ari byo mushaka? Asanga nahakongeje nta kibazo. Ikiguruguru kabisa. Sawa. Ndasimazwe kugira umugi. Urabizi nawe. Okay. Okay kabisa turahatwika kabisa. Ayiwe. Teta we. Ngwino noneho urebe. Mawe. Dayi. Sendo sendo. Mwambwiye ngo mpatwike. Mwambwiye ngo musange nyakomeje. Wakomeje gute? Mwambwiye ngo mpatwike. Reka amashi tukazuza ibintu bene ibi. Unuko kwazika. Teta wewe wampamagara ngo musange nyahatwike. Uzi ko nyina ari ishati yambaye. Sendo. None si wavuze ibyo. Uzi ari sendo. Ibyo wavuze nibyo nyakoze wambwiye musange nyahatwitse. Aha nagize gute? Ese kiguruka. Twakubwiye ko tuza kukuremera anniversaire. Hanyuma dufite umunsi mukuru urakata gato turye. None ko wambwiye musange nyahatwitse ahangize gute sintwitse. Ayo twakubwiye sendo su. Arakundi gutwika. Suko nakubwiye. Shenya koze ibyo mwambwiye ngo mpatwike. Simwe mwabimbwiye ibi byose. Karenyegeza genda uzana amazi uzimye. Ariko sendo. Sendo. Tete ibintu wakora ko rwambwiye ngo mpatwike simpatwitse. Ah. Je nahatwitse. Kiguruguru arushaka ngiki nje nyakomeje. Sukubaza batwika. Baza batwika kunezereze kurumva twateguye gato tugwizane kurumva turyoherwe tuhatwike nyine hagaragare ko wahiye. Ahati yahiye. Wese ukubaza hatwika. Narumiwe mwana abasinzira. Dukureke. Minde. Ariko rono. Urebe. Ariko gahe zimya teta. Zimya nukuri turasome. Ndumiwe nukuri. Sendo. None ko mwanduhirije iki mumbwira ngo musange nyahatwitse. Esuwe sendo. Cyangwa nyatwikiye hatariho. Esuwe. Sendo urantangaje kandi. Mwamushaka twikire. Twigisha neza turakabimenya twakubwiye ngo dutwike no kubatwika. Mu mujyi suku baza batwika. Batwika ukuye kumwe. Hariho ukundi baza. Sikibiriti mukoresha mwebwe. Ayaye. Turasohoka tuje ahantu mu kabari tukate gato tukugurira inyamurye tukugurira amafanta ifanta wari wayo mutuna uko niko gutwika mva kandi ibintu muza muguso musi ko wari wemeye ko wambwiye ngo urabizi ngo uratwika siko wambwiye none usanze ntabizi twari twakubwiye ngo wambare n'akandi gashati keza kari sumate kakwegereye tusubiraga kunkora niwe wantwikiye none nabyo mwambwiye je nyabikoze nyatwitse takinze. Si twakubwiye. Si uku twakubwiye. Cyangwa wambwiye ngo ntwike. Uyu si umuriro wari ushaka iki? Si uku nakubwiye Sendo. Twavuganye kandi wambwiye ngo urabizi gutwika. None simbizi. Niwe wanyigishije hano gukomeza. Teta ikirori kirashize. Oya turasubira turebe ko tubihinyanyura. Je ibyo uzanje ntabyo nzamwe. Basi tumubabarire. Mbabarire so ubaye Yesu. Genda je ndikare. Ubaye Yesu je ibyo uzanje simbishaka. Turakubabariye. Mwambwiye ngo ntwike none mutangiye kuza kuvuguza. Uratumara amaje. Uratumara amaje mu gisagara. Ese wakumva ngo waratwitse ikiguruguru mu gisagara. Mbere warakaye je ndakubomora. Jenda kuboma. Ese niho ngo waratwitse mu gisagara. Sose nje musekera nje niko mbabwira. Sendo yakurakara. Kumara wamena amazi mwamwe ngo mpatwike sinatwike. Utazi kizungu ariga. Kizungu se aracana kizungu. Kazungurutse uwo muzungu ugenda umugumane wawe. Je ndashaka. Uratumara amazi mu gisagara takundi. Hano hari ibintu by'abandi ari kubitwika. Wabivuga iki ndeka rero mugende muve imbere. Teta we. Teta tubigira ibanga. Tubigira ibanga abantu babonye abantu haba ntibabonye abantu tubigira ibanga nukuri Sando tumara amazi. Sendo mukubwira. Munatahe kwanza muve. Bamwe ngo muraza musange nahatwitse. Utazi ikintu azabaza.